Nkubwire rero, impa amafaranga yanjye, nongere nishyire ikindi kirahuri birashaje, nongere nitekerezeho irindi range. Dore n'amakositara arashaje, n'amabati arashaje. Ibyo rero birimo kumbwira ngo umugore ngo ibiki, bituma amafaranga yanjye nurabyanga tujya gufata. Ntabwo mumva umuyobozi, ntabwo mubyumva umuyobozi. Ntabwo tubyumva Mwese hasi, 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 hasi. Tugafatanyiriza, tugafatanyiriza rwose. Hasi, hasi, hasi! Ko mwabugabo mwe, ubundi umudugudu wanjye ikibazo cyose kijemo ndagikemura. Mufite ikihe kibazo? Rwose mudugu, njyewe uyu nguyu ari kumfatanya n'inzara, kandi njyewe mwumva icyo kibazo cyanjye. Vuga, vuga, vuga! Si kutavuga ntabwo ari ubusanzwe. Njyewe ikibazo mfite, njyewe umuntu yambereye mu nzu amazemo amezi hafi imyaka 5, ntabwo anyishyura. Kubera iki yangira mu nzu? Kandi imidugudu nawe icyo kibazo niba utakizeho turarwana, nta byatsi bihamera. Itonde, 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 itonde! Ngo kubera icyo utishyiraho n'ingofero bipfuye. Oya, buretse mudugu, buretse njyewe nkubwire akabazo kamwe. Maze amezi 3 amibi yaranyishe, yaranzonze. Dore ubu kuno kuboko nk'uko umuntu muzima. Reba inzara iranyishe, ariko aho kugira ze twumvikane neza igihe nzayamuhera icyarimwe, ariko uza mfata. Reba agapira kanjye nari nsigaranye. Wowe mbaza, wowe bigofero nawe bikote bipfuye bimeze bite wowe? Umva, njyewe cy'amafaranga yanjye ni nyir'inzu nishyure njyewe nayo inzu. Itonde, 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 itonde! Ikibazo nacyumvise. Mudugu, ubu ntabwo Itonde! mfite ikintu. Icara, icara! Wageze mu nzego z'ubuyobozi, icara! Wageze mu nzego z'ubuyobozi, nawe uri kumva akomeza kugera mu nzego z'ubuyobozi. Mwitonde, ikibazo cyanyu gikemura. Gikemura rero, utagikemura turarwana, turarwana, nta byatsi.